tumukorere iki? Ubu nanjye ndi kugitekerezaho. Ariko kigomba kuba ari cya kintu nawe kizatuma aguhora nyibuka. Ubundi twagiye gushaka kara gakobwa tukagarihana. Kara gakobwa se katuhiki? Uzi ko nakaruzi kazi karaho ngenekereza ko kana muruzi. Ariko Paterne ni umuntu wize ufite ubwenge usobanutse ntago yakugombye gukora ibintu nk'ibi. Ahubwo Paterne aba ari we dushaka. Mama, nagiraga mubwire ko nahuye na Jojo mubwira ko ntakimukunda rero nawe ukwiye kwiyakira. Kuki? Wahuye na Jojo namubwira ngo nawe ujye umukunda? Akuse wa mwana kuko uriya mukobwa uri mwiza nta kintu abaye. Buri uwo muhuye iki koko ubu ngubu utekereje wasobana ko wamuhuye iki? Ntacyo namuye ariko mujye mwumva ko urukundo rugiye rugashira kandi nawe narabimubwiye nawe ugomba kwiyakira rero. Buri uri uri gukunda ntabwo ruzashira ahubwo ndumva wenda nzi ko byazaba byiza Imana imfashije. Ariko umwana ubu wemeye kumbabaza koko umutima wanjye uteyemo inkota? Mama urumva nabigenza gute kundi? Mama unyumva ariko uzi n'ikindi? Mukuru wanjye ajya gupfa ijambo yambwiye yarambwiye ati muvandimwe ndi mu marembera ndumva ndi gupfa ariko uzandirera umwana nk'uko nanjye nakamureze ndiho sibyo? Akunsigira uri gatowe wa mwana we akunsigira mpaye inshingano yuko nzakureberera kugeza uzanye n'imvi mbashije kuba nkiriho none ndebera utangiye kumbabaza none ahangaha utangiye kuba ugenda uyabuza ibyo ubonye byose ma buriya we ahari yakifuza ko nabana n'umuntu nakunda cyangwa we yakumva ko nabana n'uwo muntu mwana yagiye ureba kure umusaza muzasebya umuryango pura koko uriya azashobora kugera kuri matera nziza igitanda cyiza amashuka meza amenye kuyararaho koko ntuzajya usanga yaraye hasi aryamye hasi kuko mbwiza ukuri ibyo ngibyo barabimenyera kandi na kera ntago twari dukize twarabiharaniye rero nawe agomba kubiharanira nawe yabimenye kubera iki ntabwo umuvandimwe ntabwo umukuru wanjye yakwemera yuko abashije kuba abakiriho ntabwo yakwemera ko washaka karakagegera ntabwo yakwemera ko washaka karakantu rwose ahubwo ari ikintu ndagishaka ko uvuga mu matwi yanjye vuga ngo nakagegera nakaruzi oya ntabwo ari byo ahubwo wige kumufata nayo nk'umwana wawe kandi ugerageze ubyakire kuko nacuca yarabyakiriye rero ukwiye kubitekereza nige kumwakira nk'umukazana wanjye cyane rwose uri seriye rwose wumva nta kibazo bigutwaye ati mama rwose ugomba kubyakira wumva koko nta sano ufite ugomba kubyakira ko nakureze neza nige mama yanjye kubera icyo ugiye kunyitura kumbabaza si ukukubabaza ahubwo byatewe ibyiyumviro by'umutima wanjye ko narakunze uriya mukobwa ahubwo nka mama ugomba kubyakira birangoye karaka nyagwa kuzakatekereza nk'ishyiremo birangoye baba we birangoye no kujya nkareba arara amagambo uri kuvuga kambabaza umutuka ahubwo wowe ubitekereza mwana yanjye ntabwo byoroshye ababyeyi turaruha koko ariko ababyeyi turarumbye mwana urandumbiye kandi ugiye kundumbira bitari bikwiye wanane kwa kandube kera ukiri gatoya none ubaye umusore koko nibwo unaniye ntabwo nakurumbye unaniye kureba ahubwo wunyumve koko uriya mwana nabonaga nk'indorerwamo koko ntirabara koko uriya shyamba zacya rimere neza baba rimubwire azacya azamera neza yewe yacya atacya sinzamukunda nanjye ngiye kuzamukunda nawe nzakunda umwana wa ntahangana ririmo ntabwo nzamukunda
urasinama urariyambira n'umukazana rwose. Aha tuzaba tureba. Wiyemeje guhangana nanjye. Niko umutima uri kubintegeka kuko mfite uwo nkunda kandi nshaka kuwemera. Tureshya ngo ni Habimana ryo ntabwo uriba ribona ko abantu bamaze no kukumeza. Habima! Habimana! Kinazira. Nge cyo mfa nuko amumurira mu nzira ahubwo kataza gusa. Oya, urana waraje kumbwira tumaze kuvugana. Nizere ko ari giya bitazatuvamo. Agomba gukora nta kimenyetso asize. Tante noneho yatumara. Ubundi. Eh, ni karewo. I'm going to go to the house. Nagira ngo uriya mwana umumperi harama ku buryo umva nta n'ikimenyetso usiga ntabwo dushaka ko bamwica nta byo kwica umuntu birimo diruso kwica umuntu icyo mfa ngiye nuko umubabaza uvuna akaguru uvuna akaboko uvuna ijosi sinzi icyo uri buvune ariko ibyo nibyo ushaka yes nta rupfu ntiwica umuntu de ni ibintu byoroshye cyane bro diri ibyo diru nta maraso iyo foto ndayibona ndese irahari ntacyo ndibuze kuyikoherereza ikindi cyo nshaka wamukuramo ijisho gusa icyo ntashaka nuko nta kimenyetso na kimwe kiri bugaragare ko twari turi muri yidiro uri kubyumva neza bifuza ngare miliyoni ebyiri karangiye se umwana kari nyinshije ntabwo turi guciririkanya sista nyine tumuvuga akazi kanjye kari professional ntabwo turi guciririkanya rero ndaba nguhaye imwe iyi yindi uzayibona diri yarangira siko gahunda zimeze se iyi ntinza hano njya kunzanira mba mwana icyo nshaka ni uko umubabaza ku buryo azajya amenya urwego agezeho ntisaretse tukakamira uriya mwana aracyafite amashereka mu maso gusa icyo nkubwiye ni uko ugomba kugira nta n'ikimenyetso na kimwe usize bro miliyoni ijyane igihano gihanyacyo kaba gashenze ngo niba ari Francoise niba ari Francine niba ari biki diri irangira nduza tuyobora umwana nta birenze konsi nshaka kumuhamagara turabyumvira ntabwo turi buguhamagare akazi twakumvikanye yes nkurikize nshaka kuko haje nkurikizi nawe mushobora kujya mu mubare w'abandi icyo natwe tudashaka ni uko turi hari ikimenyetso na kimwe kiri bugaragare ko twe turi muri iyo diro ibyo ni muri iyi diro iyo zina ryanjye ryibagirwa jojo sinzi ntacyo tuzi icyo nkeneye ni igihano uriya mukobwa wowe uranzi no nta n'ubwo nshaka kumenya iyo foto ndayibona ndahita njye kuba waniga abirenze tusoze nizeye ko umwizeye uriya mutipe akora akazi ha ke yumvise inkuru humura nzi neza ko azabikora neza sabwo suramura aramukuye njyewe se ntunzi ko ndebaze mu maso hikanya z'ukuntu
nuko nyine mama ariko nta nabirenze iyi ndabona utishimye rwose ntabwo nakwishima si mubeshya ariko maze no kubimenyera kubyakiriye narabyakiriye biragoye cyondo umuhungu wanjye twaricaye nkuko twicaye arambwira ati rero mama wikomeza kwishyushya umutwe ndamara se mwana nge bimeze gute tigewe jojo namuhaye kuri mubwira yuko ntakimukunda mubwira ko ntagikundana nawe none iyakire kandi yakire kwakira umukazana muhya none numva none ndazengereye nazengere nicaye yomba nticaye narituye hasi ariko rero mama ntunagumye guhangayika twaricaye uhamugana we nkuko bivuga turaganira ambwiza ukuri nanubwo yaciye kubwira se ko yankuhuye yarambwiye ngo jojo sinyi ukunda iki uko nanjye ndabyakira nuse nagira sinakwiyahura ngo nuko yanyanze kandi ikindi maze no kubyakira nararekuye ubu nabaye umwanya Paterne wararekuye urava ati ndakuretse najya ndakundanira ako gakobwa buriya yabonye ko hari icyo wenda atari kubona iwanjye gafite nta kundi narabyakiriye mama nagenze rwose mbarero mwisabire urabizi ndagukunda sinzareka no kugukunda rwose ibyo yakwigira byose niyo utambira umukazana kuko buri amahitamo naye ibyo ndikwiye byose nikarakasa mwisazaho mwigira gute cyane ko ntazamwubakira naho namushyingira nkamuha ibibasha kuzamura urugo rwe niba uzahirimbana gukorera urugo rwe kugira ngo ubashe kugira gute kugera aho urwanjye ruri cyo mbona rero najya nkwisabire basi mbabara umbere nk'umwana wanjye ujya uza mu rugo wisanga ujya uza nk'umuje kwa mama we kuko rwose ungiye kureho ntazajya mbasha kukubona sinzi ko ntabishobora oya mama humura umubano twari dufitanye nari maze kugeraho nkwiyumvamo nka mama koko ntago kuba twatandukanye na Paterne ntabwo byavuga ko mpanga cyangwa se tutazongera kubonana nzisanga rwose humura nzajya nza ngusure rimwe na rimwe si kenshi yego nk'uko najyaga nza nje kumureba ariko nzajya nza humura nzajya nanaguhamagara kuri telefone rwose uwo mubyeyi mwiza wa mbere umubyeyi ntago bidutandukanije wowe naho wowe rwose mwihorere namuhaye umwanya ninzajya musangaga nta n'ikintu bizajya babimbwira nzajya nza nkwisurire rwose cyangwa wasanga uzitwaza bya biditire najyayo tukaba twahura nakambona uriya ngiye kujya mufata nkaho ntanamuzi cyangwa ntanamubona nzajya nza nkwirebere rwose nsure kimwe nuko ngiye mba mfite abashuti benshi dufite amafamiye hanze hazagira n'uwakenera umugore yakubenguka nkahita mwereka ntuyu mukobwa kuko uri hano ku mutima wanjye nkaho ni uyu mukobwa ni umunyamico myiza ni umunyangeso nziza aritonda byanga byakunda ukinjira mu muryango wanjye hajya nkubona hafi y'umuryango wanjye kandi bizanezeza oya ntacyo mu mahumuro tuzajya tunavugana cyane no kuri telefone reka mureke amahitamo naye cyane ko ntakunda ubwo nyine wakira umukazana mushya bakuzaniye biragoye karaka ntabwo nzagakunda ariko karaka ntabwo nirakabuze kazi ntabwo nzamukunda ibyo yakwitwaza mu byose nagira ibyago burashaka kuzibwira ma akagira ngo ni bya bindi noneho iyo ugatekereje utarega utafite ukuntu ukaza kwitwara kwimanyagura kigendeshwa kwigira akanwa gatagatifu buri umwaka uzakazira nuko kazanyita nyina uzabyakira umubyeyi amakuru ni meza nyine meze neza amakuru ni meza nayo nkumbuye shaka nayinje kureba wa musisita wawe mureba yikize nabyo nitwe twaburanye kuzaza kuseka rero nayo mutumye kuri botike ariko arahita aza mu kanya nk'uko kuko se wambaye gutyo hari ibirenze se nayenze ndabanditse ko nsanze mu rugo kubona wari mu masuku Bite, kumeze gutyo.
Usaba ikintu se? Uri kunera ubwoba. Ubwoba gute pe? Nyine kuri uri uri nyine sinzi uri kuntungura. Neza. Ntise. Super. Mizi neza. Wari si byo. Ngambira. Nese umeze gute? Umeze gute urebe ukuntu uri kumbwira. Meze neza. Meze neza. Nese narwo winjira mu nzu nyine. Ntabwo ari ngombwa. Ahubwo se usaba iki? Nta kibazo. Nk'urukundo rwanjye rukumbi mfite. Babe, kuki uri kumbwira ngo iki kiri guca hirya no hino? Ndasa kumwira, please. Ntabwo ndi gukina. Ok. Usaba ikintu? Gahumiriza nk'umunota umwe wonyine. Babe! Humiriza! What? Babe, vite! Nizere ko byagenze neza. Gira vuba ariko. Ibyumbaza ubimbaze n'indi mpamvu ni pesa hanga. Jojo. Jojo. Uri sister. Ngwin. Ego ku mitepe twa isasa. Byarangiye? Maze bite. Ah. Kubwiye ngo ndabona mfite uwo guta mbaze mushiri pesa hanga. Nuse bimeze bite wowe bito byawe. Mumbaze mbaze mbona amafaranga hanga. Ndaje nyazanye ndafite byagenze bite se? Wamuvunye kugura wamuvunye akaboko. Nagiye ndagiye ngeze yo nsanga ari agahungu. Niba ari nyamweru, niba ari umutisi, nawe nsinzi cyari cyo. Afite imisatsi nk'abazungu ameze nk'umuntu. Ameze nk'intuza ng'abazungu. Bari bari kumwe? Ntabwo mbizi ntabwo njyamenya gutandukanya. Wanishe wanjye niyo paterne rero. Bashaka kubatandukanya. Ibyo ntabwo bindeba. Gusa icyo nzi cyo ndabira bibaye ngombwa ko mbarangiza bose. Kuko ku gakobwa kambonye ari nako gahungu kambonye. Ngo nyine nase na paterne wamubabaje. Ndabishe ntabwo ntabwo urabishe kumuga nurira ama ivyo ntabwo bishe shari wari uriya ntabwo nakubwiye ivyo ntabwo twabwiye twabwiye cyangwa ashaka amafaranga hano ariko se amafaranga gute kandi ibyo twakubwiye atari byo wakoze twe ntabwo twagutumye kwicuma none se kuki wamwishe ibyo ni ibyawe ndavuze ngo ndashaka amafaranga nawe uri kwishura nawe wakoze ibyo se wose wabiri twagwa ntabwo ari utangiye gukina nanjye ubyumvikana wabyishe ariko nawe ndajya ngona se Reka nyazane miliyoni ariko nawe wakoze ibyo tutakora. Paterne wamwishe. Reka nyazane ngo amafaranga.